Ndetse urebe Sabiri amucunga ku jisho, vayo hakuno. Abicanyi. Abicanyi, wumve, dore iryinyo, mujinya. Nureba nawe, nawe bakwica. Gasani. Ome. Uransoma. Banza unsome. Oya pe. Ehe. Izina rya Yesu byo. Yewe, uretse banze wumve. Kumbe madamu Cuyi aba ari ahari imyitozo. Iyi deal niwe wayizanye, arabashaka amakuru bwoko ki? Nizere rero ko ya mission yanjye izagenda neza. Mission irimo iracamo fresh. Yes, madamu. Cyane rwose. Bikubiye niko bigomba kugenda. Nta kigo bakubura. Ubu ngubu namaze kuzana umukobwa ugomba kubigisha ibintu byose. Urebe, sinzi barazishakamo iki zino mbohe. Ni byiza cyane. Aho ni sawa. Rero reka njye kuruhuka, ndumva ananiwe. Madamu Cuyi nyiri business ye. Ikintu cyakoze nyamara. Icyakozanye urakizi? Eh, ni ukuvura. Eh, rwose ni ukuvura. Nari ndi kumuvura rwose, ntacyo twakoze. Ntangije urebe. Sinakizi. Icyo kintu urakizi? Imbunda. Ni imbunda.